Hano twari tugeze, mwihangane. Yewe, akrobiki nifate rimwe rimwe bwiki. Yewe data we, umukobwa mutega akabati, fate mubi cyane, mubi rimwe, fate igitabo. Yewe, umugabo uri hano ni inyamaswa, fate avayo, faya bullet. Hey! Dore uwo bari batatse anaga pisto. चाय पी लेनी चाहिए थी। Byari kuba byiza muhitamo ka cyayi. Musore uri hano ahindukiye guca disi, agakobwa kavatora ubwoba gahita kamuyambira. Ariko mana feyi, ehe, basi mwihangane, iyi filime ntabwo nayizanye ari HD, hari ukuntu iri kugira guca ikabizana. Hehe. Tugaruke sasa ku mugabo sasa uri hano. Uyu twamaze kumenya ko ari we bosi wabo bose, afite ibyo ari gutunganya hano. Agize guca aramanze ya uploadinga malware. Target achieved, sir. Intego yacu turasa n'abari kwiyigiraho. Object कर दिया। Bosi ari hano. होना life में बहुत जरूरी। Ni ibintu biba bigoranye kuba umuntu yagera ku ntego ye mu buzima. 60,000 गांव, Ibiturage byinshi bigiye bitandukanye, 82 crore bank account और byange bikunde turaza kubona konte ziri mu mabanki atandukanye मंजिल zirenga miliyari सिर्फ एक 820. Hey! Accounts में एक cloned SMS जाएगा। Aba bose baraza kwakira message zigiye zitandukanye. 1 crore bank account हमारे Ariko izi kode zirenga miliyoni 820 ziraza kuba izacu, ndetse n'amafaranga ariho yose turaza kuyatwara. Abagabo bari hano ni abahaka, bararenze, ibyo bakora barabizi. Wumvishe imipangu yabo, konte ziri muri banki zigiye zitandukanye. Nyakubahwa, turiteguye. Umugabo ahita akanda ku ibuto to, dore ibyo bakora. Hey! Konte zigiye zitandukanye ziri mu mabanki atandukanye baraza kwakira akamesaje, ariko amafaranga ari kuri konte z'abaturage zigiye zitandukanye biraza kurangira aba bahaka amafaranga yose bayatwaye. Hey! Dore imibare ngeragenda izamuka, abagabo bakinjiza amafaranga abari mu bice bitandukanye by'igihugu, amafaranga yabo atangira kuvanwa ku makonte yabo. कमाल की चीज है ना। Tekinoloji iratangaje. कमाता कोई है Bamwe barinjiza और उड़ाता कोई। mu gihe abandi bahomba. Hey! Dore amafaranga ngarakomeza kwiyongera, umugabo agaserebura. देश में करोड़ों लोगों के bank account से कई Nyuma y'amamiliyoni menshi amaze kwibwa ku makonti atandukanye y'abaturage, abaturage bagaragaje uburakari buteye ubwoba bitewe n'aba bagizi ba nabi baba kuri interineti bahakinze amakonti y'abaturage agiye atandukanye, bikarangira bakuyeho amafaranga yabo. Abaturage imyigaragambyo ni myinshi. भी शामिल है। बैंक में बड़े पैसों की सेफ्टी पर एक बहुत Ibibazo byakunze kuzamuka mu mujyi, aba barabibona, ibi ni ubusazi. जब 200 रुपए दिहाड़ी बनाने वाले मजदूर Niba umukozi yarinjizaga 200 ku munsi, की जेब से bakaba bamwibye 2000, हजार नहीं होते। ntabwo ari ukuvuga ngo yahombye gusa, उनके बच्चों का future हो। ahubwo ahazaza ndetse n'ahazaza h'abana be hose bahangirije. I am so sure. पहले hackers ने smartly Byange bikunde aba bahakinze izi konti z'abaturage bashobora kuba bakoresheje malware. Account से पैसे Ni uburyo abahaka bakoresha. अब ये बाकी के बैंक्स को target करेंगे। Bivuze ko bagiye kwibasira ayandi mabanki atandukanye. Tugomba gukora ibishoboka byose tukabashyira hasi. Umugabo ari hano. Bring someone down To bring someone down, kugira ngo umuntu umushyire hasi, करना पड़ता uba ugomba gutuma amenyekana. है। इस आदमी ने बहुत मेहनत की है। Uyu mugabo yarakoze cyane. ये डिजर्व करता है। Akwiye. Akwiriye kumenyekana. Barimo baragaragaza isura ya Fateh Singh. Sinzi ibyo umugabo ari guteganya. The show begins. Let the show begin, reka ikirori gitangire. Hey! We muriteguye? Yego nyakubahwa. Dore abagabo sasa ibyo batangiye gukora, batangira gusikaninga isura y'umusore. 68,000 Ibiturage cyangwa se imidugudu myinshi igiye itandukanye. Crore bank account. Konti z'abaturage zirenga 820,000,000. और मंजिल? Intego n'imwe. Hey! Amafaranga yanyu yose arajanwa. इसकी इकोनॉमी को बर्बाद करना। Umutungo w'igihugu. रोक सको तो रोक लो। Ngaho ntihagire utinyuka kumbagarika niba mushobora. मिले video. Kumbe sasa bosi mukuru arimo arabivuga. Dore video ngo iratangira gukwirakwira, ariko bakabona isura ya Fateh Singh. जिसमें वो देख Bakabona Fateh Singh ari we uri kwikina, avuga yuko ari we wahakinze amakonte y'abaturage bagiye batandukanye, agakuraho amafaranga yabo. Bivuze ko umusore agiye gutangira guhigwa na polisi ndetse n'izindi nzego zibishinzwe. कहा जा रहा है कि खुशी शर्मा और फतेह सिंह ने मिलकर इस bank hacking scam को अंजाम दिया है। पुलिस इन दोनों की तलाश कर रही है। Abapolisi bakaba batangiye gushakisha uyu munyabyaha bise Fateh Singh. Umusore disi, aka ni agakino mbibutse bamukinye. Hey! Abapolisi batangira kumukurikira sasa. फतेह और खुशी का कुछ पता चला? Twamaze kumenya agace Fateh Singh arimo muri Chandikalo. Rati ngeneye amakuru yose, nshaka nuko mubashyira hasi, mukore ibishoboka byose. Kurikira unarebe, uriya mupolisi nawe twamaze kumenya neza yuko ari umugambanyi. Fateh Singh mu mujyi rwagati barimo baramushakisha. Kurikira unarebe, umusore ageze hano imbere hari uwo bahuye, kugira guca ahita aburira mu myotsi, n'abagizi ba nabi batangiye kumukurikira. Hey! Arimo aragerageza gucika. Aya! Hey! We hagarara aho ugeze. Rimwe rimwe. Bait! Hey! Fateh Singh arakarenga, ari kumwe na Jacqueline Fernandez. Uyu mukobwa ni umuhaka, nawe twaramubonye. We hagarara yawe, ahita ayimwambura. It's downloaded from HD Hub for you. Magazine ayikuramo, amunagira pisto. Umupolisi arabyitegereza, umusore ubanza atari umugizi wa nabi. Umusore akomeza imbere, ari kumwe n'umukobwa. Abapolisi barimo barabashakisha. Hari video yakwirakwiye ku mbuga nkoranyambaga bavuga yuko uyu musore ari we wahakinze konte z'abaturage zigiye zitandukanye, ndetse bikagaragara ari we uri kubyivugira. Umukobwa araza, aramanza arihisha, hari uwamubonye. Ikigabo kivayo, ikigabo kivayo. Ndakwinginze. Umukobwa aritegereza. कौन है आप? क्या? We urinde? Ceceka. Ikigabo kirabyumva yo, ikigabo kirabyumva, kivayo bundi busha. Aya yawe, umusore ahita cyambara yawe. Dore igiti, ahita afata umukobwa amucishaho yihuse cyane. Kurikira unarebe, abapolisi nabo baje kugera hano. Umusore yabuze nk'ejo basi. अपने hackers को बुला लिया है। Namagaye inshuti zanjye z'abahaka, baraza kudufasha guhagarika. इससे पहले लोगों का सारा पैसा foreign bank Ibi abantu bari gukora, bagakinga konti z'abaturage zigiye zitandukanye, amafaranga akoherezwa ahandi batazi. लगता है। Umukobwa yahamagaye abahaka bagenzi be. I think I can do this. We ibi nshobora kubikora, nshobora kubihagarika. Chila. Abana bize neza. Transfer हो रहा है। We waba uzi aya mafaranga ari koherezwa, uyagerageza kubishakisha? Oya. Hey guys, what's the update? We niki mwatubwira kigezweho? Turimo turagerageza gushakisha agace ahandi aya mafaranga yaba ari koherezwa. तुम्हारा deepfake video. We dore fake ya video, dore video itari ya original, ngwino umanze uyirebe. Abakugera guca. Viral हो गया है। Iyi video yamamaye ahantu hose. 60,000 गांव। Fateh Singh ahita amenya impamvu bari kumuhiga. मंजिल? Ubwo wa mugabo yavugaga ibyo avuga, ariko bakabona ari Fateh Singh uri kuvuga. दिख रहा है कि फतेह के फेस को replace. Hey! Niyo mpamvu ari gushakishwa. It's a pretty damn good deepfake. Iyi dosiye original. That shadow. We manzi, uri hano ku ruhande, hari uri guhamagara, hari uri guhamagara. Aba bagira uca baramanza baramwumviriza. Fateh Singh. कहाँ इन bank के transfers के पीछे? Usigaye wirirwa wiruka mu makonti atandukanye y'abaturage, wiba amafaranga. जिस लड़की को ढूंढने अपने घर Wibagiwe icyakuzanye muri Delhi, yuko ari ugushaka wa mukobwa bita ni Murati. Famous करने की पूरी तैयारी कर ली है हमने। Ibintu byose twarabiteguye kugira ngo umenyekane. Wibuke na bwa bwicanyi bubera ku mbuga nkoranyambaga, ubu ni wowe ukurikira. ले ले, बात कर ले। We vugana nanjye sha, hari undi wavugiye ku murongo sasa. एक कहानी Satya Prakash, wambwiye inkuru ubwo wari wansuye mu rugo iwanje. मुझे आज Uyu munsi hari icyo nifuza kukwereka rero. Free Uranyumva neza? एक link भेजा तुझे देख के। Hari link ngiye kukohereza, ndagira ngo urebe ibigiye kuba. We iyo link nimuyifungure, ntibyatinze link barayifungura, niyo umugabo amwohereje kugira guce kwitegereza ni Murati bamuteretse muri ya ndebe, ibintu biri kunyura online, nawe byange bikunde bagiye kumukubitisha amashanyarazi mpaka. मेरा arrangement. Urimo uratekereza iki kuri uyu muteguro wanje? इस तमाशे को blockbuster बनाने Niharamuka hagaragaye views miliyoni 2. 20 lakh views हो जाएंगे। Niko umuriro uratangira kugenda uzamuka. जब voltage बढ़ेगा Umuriro nuzamuka cyane body में uraza kunyura mu mubiri wa Nimurati, biraza kurangira apfuye. Hey! Ubu ubuzima bwe bubeshejweho n'abaturage. We mumenyere agace yaba arimo, mumenyere agace Nimurati yaba arimo. Kurikira unarebe. Hey! Abaturage batangira kureba videwo, views zikazamuka, miliyoni 2 zikigera, ubuzima bw'umukobwa buraza kuba buri mu kangaratete. Ni Nimurati, kurikira unarebe. Abaturage nabo hano baritegereza, ntacyo bakora. Location मिल गई है। It's there. We agace nakabonye, ni muri Peru, oya ni muri Siriya, oya ni muri Colombia. We mwabishakishije? Sasa barimo baragerageza gushakisha agace ni Murati yaba arimo, bakabona ahantu hagiye hatandukanye, bakabona Siriya, bakabona Colombia, bakabona uduce dutandukanye. Dore umukobwa ngo umuriro uratangira kumukubita, umusore yabuze icyo akora. Abagabo nabo ni abahanga, ibyo bakora barabizi. Yo, abaturage bakomeza kureba, hari amahirwe yo kuba twabikora. Mama we nawe disi arabibona, umukobwa we ni Murati. उसको electric chair पर बैठाया गया। Umukobwa we ni Murati, kurikira unarebe. 7 lakh views. Views zirimo ziragenda zizamuka, abapolisi nabo bakagerageza guhakinga ngo barebe niba bamenya location, agace umukobwa yaba arimo, ariko byanze byanze. ये लड़ाई का Yo, kigabo hano kiraseka, mama warabibona, aba bararize. Ni Murati, dore umuriro ngo uratangira kumukubita, umusore atangira kwibuka byinshi. Yo, ni Murati yakubiswe n'umuriro. Aba nabo nta kindi bakora, ni Murati. Kumva basi mama wabibona byacaga online, umusore yarababaye, nta kindi yakora. Bagerageje gukurura agace umukobwa yabaherereyemo, ariko barakabura. Umusore yatangiye kwibuka byinshi, uburyo umukobwa ni Murati yamuteguriraga ka cyayi mu gitondo. Dore umujinya. Aha ni ukubitana n'umuntu yarababaye, ukibaza ngo byagenze gute. Umusore yibutse byinshi cyane. Yo. परदेसी। हो गया। जाने क्यों ना मिटदा लिखिया हत्थां दी लकीर दा। रब ने क्या लिख दी किस्मत रोना तकदीर दा। रब ने क्या लिख दी किस्मत रोना तकदीर दा। रोना तकदीर दा, रोना तकदीर दा। रब ने क्या लिख दी किस्मत रोना तकदीर दा। अच्छे लोगों के साथ बुरा तो नहीं होता। मौत दा दे Umusore akibuka ibibazo ni Murati yagendaga amubaza. बदले तेरे Umusore yarababaye. मैं मर जांदा। विश्वास की डिटेल्स मिल गई। Twavumbuye agace Biswasi arimo, wa mupolisi w'umugambanyi. Umukobwa yarabimubwiye, umusore yari yihebye. Kumbe sasa Biswasi nyuma y'uko imirimo yabo iri kugenda neza yaje kurya ku mafaranga. Musore yavuyeyo ababaye, ari kumwe n'umukobwa. Nyura hariya turahura do Biswasi ari kurya ku mafaranga. Hey! Umusore yamaze kumenya aho Biswasi ari, yamaze kumenya aho aherereye. Dore umujinya. Ibi byose nibyo uyu musore ari kutuganirira uyu munsi wa none tuvugana. Uyu musore mbibutse neza, igisasu nawe cyamuteruye aho yatangiye ari kwica abantu benshi, bari kumubwira ngo Raza ndetse n'abagabo 200 baragutegereje. Mubyibuke neza. Yo musore yagiye muri elevator irazamuka irazamuka, yitegereza abagabo bari hano, abona pisto. Elevator ikomeza kuzamuka. Basi ifunguka ari wenyine, abandi bari he? Basi makaka Musore akomeza imbere afite umujinya. Umukobwa w'inshuti ye, umukobwa wo mu mudugudu w'iwabo ni Murati, has been killed, yishwe. Bayo n'umujinya baya. Musore afite umujinya. Musore yaje arasa, yavumbuye umupolisi w'umugambanyi Biswasi aherereye. Dore uburyo yinjira, dore uburyo afungura umuryango. मीठी सी सलोनी सी मन चाहे खिलौने सी, मीठी सी सलोनी सी मन चाहे खिलौने सी, सो जा रे। Ageze hano umukobwa muto, sohoka sohoka uri inzirakarengane. Ariko mana cyari cyaje kuvuna. Aramanza afata kamwe bafunguza izi nzoga. Agakurayo yihuse cyane ku kigoryi rimwe napfuye we. Kigabo kirataka, aragakaraga aragakaraga. Dore ubugome, dore ubugome. Hey! Si ibyo gusa, afata ikigoryi umusumari. Ndapfuye we. Umusumari, fata umusumari we, urica umupolisi. बेईमान police वाले को। Umupolisi w'umugambanyi Satya Prakash. Satya Prakash ari he? Mufate laptop yanjye. Uyahita ayifata. Password. Password. Satya Meji Jayate niyo password. He's right. Aravugisha ukuri. अपना सारा data secret. Satya Prakash But I can hack this. Data zose ze ziri hano, yarazihishe, ariko nazihakinga. Ni iki urunguka wa musore we nturamukunyishe? सुकून। Umva ikibazo cy'ikigoryi, ningwica ndaza kubona amahoro. शरीर तो नश्वर है। Umubiri ushobora kwangirika, आत्मा कहाँ मरती? ariko roho ngo ntabwo yapfa. उसे कोई जला सकता है। Ndetse ngo nta n'ubwo wayitwika, nta n'ubwo wayifata ngo uyishyire mu mazi, siko benshi bavuga. नहीं मरती। Ngo roho ntabwo ipfa, ariko roho yawe iraza gupfa uyu munsi, wa musore we. करने के लिए। Imana yaravuze ngo utange ugira imbabazi, usaba imbabazi azazihabwa. जा। Uranyumva? वो तेरे और भगवान के बीच की बात है। Ibyo biri hagati yawe n'Imana yawe। तुम दोनों की meeting. Akazi kanjye nge ni uguhuza abantu ngamwe ndetse n'Umuremyi. Baya tamukura mu nzira. Got him. B201. Ndamubonye. Industrial. Maze kumenya ahantu Satya Prakash aherereye. Ntibyatinze, rimwe musore yabagezemo. Ngwino, umukobwa yamaze kumenya ahantu Satya Prakash aherereye. Hey! Musore ari kumwe n'umukobwa. सही है। Byiza, manza afate imbunda za sniper. मुश्किल नहीं है। Ntabwo bihagije. गहरी सांस लेना है। Ndagira ngo uhumeke, urebe, nurangiza urase. Uyu yarikanga. बता रही हो? Urimo urambwira ibiki? मैं Kubera iki uri kubimbwira? और Ndaza kwinjiramo imbere, Okay. nawe uraza gukavaringa. Fate ibi, ntabwo nabishobora, ntabwo nabikora. I don't like guns. I don't like violence. Nta n'ubwo nkunda imbunda njyewe n'ibintu by'urugomo. Olympic medal नहीं जीतना है। Ntabwo ugiye gutsindira umudari, ahubwo we rasa gusa. Fate, ndagusabye, we bikore. Hey! Wowe uncungire gusa, fate imbunda y'aba sniper. Umukobwa yijaho. कितना time लगेगा? We. Approx 15 minutes. Hasigaye igihe kingana iki? Iminota 15. Mugere vuba, mugere vuba, iminota 15. Bano kugera guca, dore umutingito, dore umutingito. Ako kanya hari imodoka yabinjiranye. Satya Prakash kwitegereza guca, abona hari imodoka igeze mu gace aherereyemo. Mwana yahageze. Ni nani huyu? Fateh Singh, mubi cyane, yahageze, afite imodoka, afite imodoka, baramwambara bose arabibona. Byakomeye, byakomeye. Abarinzi baramanuka sasa. Baya bullets, mubi cyane. Imodoka yayisohotse kare. Baya yawe, rimwe pak, baya. Umusore akomeza imbere, komeze imbere. Dore amasasu yawe. Arakwepa, arakwepa. Bullet, baya yawe, mubi Fateh we, mumuhagarike, mumuhagarike. Agize guca magazine, abona yakamye, ashiramo indi, arakokinga. Baya bullet, dore amasasu, dore amasasu. Fateh Singh, umukobwa nawe baya kurasakara ngo ndapfuye we. Hehe yawe, rimwe Fateh Singh baya. Umugabo ni mubi, arabangutse. Uyagaruka kuri baya, birimo biraza, birimo biraza yawe. Fateh Singh baya, mubi cyane, mubi rumena amabuye, yayigize rumena abantu mbaba do. Bullets baya. Mukobwa nawe ari hano, akomeza imbere, akomeza imbere kugera guca. Sasa umukobwa araho yagize, dore aho yageze, dore icyumba yagezemo. Agira uca, uyu mukobwa ni umuhaka mwiza, turamuzi twese. Ibyo yatangiye gukora bose avayo. We, ukeneye ubufasha? Hey! Ukeneye ubufasha? We have a problem. Nyakubahwa, dufite ikibazo. You've been hacked. Wahakinzwe kare. You have been hacked. Ibintu byanyu bisobanuye ko bitaraza kugenda neza, ibyo mwateganyaga byose. You have been hacked. Hey! Abakwitegereza ibyabo birasa n'ibitagenze neza. Down हो चुका। Nyakubahwa, ibintu byacu birasa n'ibiri kwangirika. We have been frozen and Amafaranga turasa n'abari kuyabura. Have access to anything. Ntabwo tukiyafitiyeho uburenganzira, nta kintu na kimwe twabikoraho. None ni iki gikurikira? Yewe baya Bullet mubi Patesingi Patesingi, yewe dore isasu. Musore vayo ari kuri mesha bisha umukobwa w'inshuti ye, umukobwa bise ni Mururati. Umukobwa sasa nawe Sushi bamufashe, bamusize kuri cya kimashini. Umusore aritegereza. Yewe habuze gato. तुझे याद है? Uribuka ikigabo cyafashe umukobwa sasa? Uribuka inkuru wambwiye? Umusore ari hano. सही guess था तेरा। Tekereza ngo ukuri ni ukuhe? बाबूजी को मारा। Ese umwana yaba yarigeze yica se, cyangwa se yishe umwana? Aya umwana yishe se, mbise ngugagaza. Hey! Musore arabangutse. सब ठीक? Byose bimeze neza, ariko mana kandi fe uratabara njyewe si ubwo naguha iki byose ko mbiguha ukabyanga kandi feyi bosi yayakanuye mbaba ntibyatinze. Sate Prakash dore ngo baramushyira muri ka gatebe nawe bagatangira get set cool uko yagenje ni Murati nawe bariko babikora. Dore ama views ngarazamuka ari menshi cyane, ari menshi cyane. Uko byagendekeye ni Murati, dore Sate Prakash nawe ngaba araba ariko bimugendekera. Boss ari hano. वो आएगा जरूर। Arangiraho gute? Zange bikunde nzi ko araza. Arangiraho ute? Bas umusore ari hano abona ayapanya kubaho aramuhamagaye. Fateh. Fateh. रजा को पता चल चुका है कि तुम उस Raza yamenye neza ko wageze mu gace kiwe. Just be careful. Ugomba kwirinda cyane. All the best. Kandi ngwifurije amahirwe masa. Urakoze cyane nyakubahwa. Hey! Mbibutse dutangira filime twatangiriye hano, uyu musore ari kwinjira baya ari kuza ari kurasa aba bagabo, bivuze ko yaraje kureba Raza. Raza wa mugabo bosi mukuru. Ubwo mwamenya impamvu yishe aba bagabo bose, simwasobanukiwe? Ndasobanura. Batugaruye uyu munsi rero, sibyo? Ariko uyu musore igisaso cyamuteruye, reka tumanze tuhagere neza. Hey! Gusa tumaze kumenya impamvu ari kwica aba bantu bose, ibyo tumaze kubimenya, ibi nanabisobanuye. Fire! Fire! Musore uri hano mubi cyane, yaje gushaka bosi mukuru, yaje gushaka bosi mukuru. Yawe! Fire! Pate Singh! Pate Singh! Fire! Musore ara bangutse, dore ibyo akora, dore ibyo akora. Magazine rimwe avayo yihuse cyane. Pate Singh gwe musore arabangutse, yewe yamanutse mu bagabo, dore ibyo yabakoreye, dore ibyo yabakoreye. Aba bose ni abarinzi ba bosi mukuru, bosi mukuru bamwise Raza. Musore yarabakomye. Yewe chuma chuma. Bagabo bavayo, fata igiti rimwe rimwe, yawe. Hey! Hey! Musore, abagabo yabashyize hasi, naga down. Hey, hey! Mubi cyuma, yawe, mbunda arayimwambura baya bullets. Dore ubumanyeri baya baya, yawe, kiramubona mbaba mbaba rimwe. Hey! Fateh Singh, ni hano twatangiriye filime. Hano hari abari gukora amasuku, tubabarire dukora amasuku ndutugagaze. Amaraso ni menshi. Yitegereza ibigabo, watubabariye nawe. और कितने आदमी हैं? Ni bangahe? करीब 100. Ni 100, bari kusaga 100. Bajya 98. 98 sha, mwari mwibeshe, ubu ni 98. Abagabo bose uko bakabaye yabashize hasi, yabashize hasi. Hey! Mbibutse dutangira filime uyu musore yavuze ngo hari imirambo imwe n'imwe mutaraza kubona, ati niwohereza ubufasha, wohereze ubufasha buze bukora isuku. Uyu musore ninde? जान जाओगी तो Niba umuzi cyangwa se niba ubizi uraza gupfa numenye uwo ari we. Umusore akomeza imbere, bullets, imibare igakomeza ikiyongera. Hey, hey. Arakomeza arazamuka yitonze cyane, ibyo akora arabizi. Baya arimo arashaka bosi mukuru Raza, afunguye hano, yawe, kabumu. Ni hano twatangiriye igisasu cyamuteruye. Dore ngaha tugarutse uyu munsi wa none sasa, uyu musore igisasu cyamuteruye. Hey! Musore ari hasi. Okay. Ndakeka mwasobanukiwe. कहानियां Ati nguko babivuga, अंजाम तक पहुंचने से पहले पूरी नहीं होती। hari igihe inkuru zimwe na zimwe zitarangira mpaka zigeze ku mwanzuro wa nyuma. अंजाम Iyi nkuru rero ntabwo iragera ku mwanzuro wa nyuma, niyo mpamvu itararangira. Do do iyi nkuru ntabwo yari yarangira nawe mbaba. Hey! Mpaka igeze ku mwanzuro wa nyuma. Ibi byose twabibonye. Iyo umuntu ari muri koma agiye kuva muri koma atangira kwibuka icyamushize muri koma. Umusore yibukaga, ahaguruka bundi bushya. Reka mbasobanurire sasa. Return back, aragarutse. Hey! Agarutse bundi bushya. Boss arabyitegereza, yakanura ngo yarwaye. Musore avayo, aramanza yegera imbere, abagabo ni benshi bamuzengurutse. Umusore akoze ritani, aragarutse, agarutse bundi bushya, abagabo bahita bamuzenguruka. Do za filime z'ubwenge, koperative ubumwe n'imbaraga Musanze, yawe, bamuzengurutse. Nimwe baya buret, yawe, baya, dore ibyo umusore akora mu bijyanye. Fateh Singh baya, yawe, dore amasasu. Fateh Singh baya, we mubi buret, rimwe rimwe. Vuba, vayo mbaba, reka nawe. Arakubita yihuse cyane, afata icyuma gasi ya mayiti kupa basi, reka nawe arica, akuramo ikoti yitonze cyane, ibyo akora arabizi gwe. Akomeza imbere, abagabo bavayo. Fight! Rimwe rimwe, yewe, bagabo ni benshi. Cuma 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 cuma, yewe, cuma, dore icyuma, dore icyuma. Afata inyundo, afata inyundo, arayikaraga, aza abasatira yitonze cyane. Komi number one, muranzi ubumwe n'imbaraga musanze. Yewe, rimwe, mubi cyane, dore ibyo akora, afite inyundo za filime z'ubwenge. Yewe data we, pate pate, mubi cyane, tanga umusanzu. Yewe, pate sing, pate sing, yewe, dore inyundo, dore inyundo, nyundo rimwe, gasi ya makaka kuva basi. Musore arica, musore arica, bica bica, arica mubi. Bite gwe gwe, yewe data we, cyuma icura kuri kode 193554. Ubumwe n'imbaraga, Musanze, Musanze, yewe, bite bite, mubi, dore ibyo akora. Baya baya, bazana imbunda, bazana imbunda, ndayimwambura. Bullet ajya kava, baya, biranga biranga, ara yimwambura nayo. Baya, mbigikoresho, mbigikoresho mu bagabo batezingi, mubi cyane, mubi cyane. Akuraho ishoka, gasi ya makaka, kupa basi, kupa basi. Filime ngizi z'ubwenge, koperative ubumwe n'imbaraga Musanze. DJ isura umusanzu kuri kode maze kukubwira, 193554. President Jonita, Vice Perezida Musiramu Sulaimani. Iyo niyo message babageneye, nibwo uzamenya neza yuko umusanzu wawe wageze mu maboko mazima. Patesingi mubi cyane, musore akomeza imbere. Filime ngizi z'ubwenge mbari amayoberani nayo banyita mudasobwa mu gasobanuye. Twamaze kumenya impamvu uyu musore ari kwica aba bantu bose, umukobwa umwe wonyine niwo barimo baramuzira. Mbaba, reka nawe warekeye aho. Bosi yarinjiye, umukobwa ahita afunga umuryango, arasohoka. Bullet proof. We, umuryango ntabwo ari bullet proof sha. मुझसे पहले तेरा नंबर आएगा। Uraza gupfa mbere yanjye. Umukobwa yahisemo kwikikira. मुझे मालूम था तुम आओगे। Nari mbizi ko uraza kwigaragaza. Musore ari hano. पता होगा None niba wari ubizi कि आगे क्या होने वाला। ni iki kigiye gukurikira? Baya, umukobwa baramanza baramumena. Hey! I will miss her. Uyu mukobwa nzamukumbura. I will miss her. तुम और हम Wowe nanjye दोनों ऐसी agency hari ikigo kimwe twigeze gukorera. एक फोटो आता था Ikigo bakohereza ifoto y'umuntu बाद में cyangwa se bakaguhamagara kuri telefone. कभी नहीं पूछा हमने Iyo bakubwiye ngo ugenda ukora ikintu, ntabwo ugomba kubaza. है, क्यों मारना है। Nta nubwo twabazaga impamvu batubwiye ngo tuje kwica uwo muntu. Oya, yaba ari mukuri cyangwa atari mukuri, twaragendaga tugakora ibyo badusabye. फिर एक दिन फोन आया, Telefone yabaga itunguranye, ugakora ibyo ugomba gukora. उस एजेंसी को बंद कर दिया गया। Gusa icyo kigo cyarafunze, biza kurangira icyo kigo kivuyeho. They pulled the bloody plug. कल तक हम एसेट थे, आज हम लायबिलिटी हो गए हैं, पर कर मैं अब भी वही रहा हूं। Gusa wa musore wari, ubwo icyo kigo cyafunze, ngenda cyakora akazi. नहीं सुनता हूं। Uretse ko njyewe ndagihabwa ama है तुम में और मुझ में। Amategeko n'uwo ari we wese, njye ni njye wiha amategeko, ngiha icyo ngomba gukora. आपने देश के खिलाफ जंग लड़ी। Ariko wowe uzi ko washatse kurwanya igihugu, njyewe ariko ndimo ndabohora igihugu bitewe n'ibyo wakoze. कि आपके साइबर क्राइम के कारण कितने गरीब परिवारों के Waba warigeze utekereza imiryango itandukanye mwagiye mwemukira bitewe n'ibikorwa byanyu bibi mukorera kuri interinete? Wigeze utekereza byibuze kubihagarika se? तो उन्हें टेक्नोलॉजी Ariko nanjye abo baturage nabahaye tekinoloji. मौत दी तो उन्हें Ubugugu bagize nibwo bwatumye abenshi bapfa. कोई Umva amagambo y'ikigabo. अच्छा बुरा नहीं Nta cyiza, nta n'ikibi. होते हैं, सिर्फ बदकिस्मत लोग। Ni abantu batanyurwa gusa. हमें अपने कर्मों का हिसाब यहीं देना है। Ugomba kwishyurira ibyaha wakoze byose hano. किसके लिए किया? Yaba wowe wabikoze cyangwa abo wabikoreye, ibyo nyine nta kibazo mbifiteho. बहुत से लोग गलत काम करते हैं और बच जाते हैं। Abantu benshi bagiye biyahura bari kugira ngo bataza kubona ibihano. इसमें Ariko ntabwo biri mu birego byawe. मैं आपको मार दूंगा। Ariko byange bikunde njyewe ndakwica, kandi niko bimeze. सिर्फ एक बार मार पाऊंगा। Ndakwica rimwe gusa ryonyine. अगली बार Ikindi gihe किरदार ईमानदार रखना। Reka nizere ko imico yawe izaba yahindutse. शानदार निकलेगा। Hari uzabona imfa ifite icyubahiro, no mu bundi buzima uzakora ibishoboka byose uhinduke. Ngiye kukwica rimwe, kanizere ko mu bundi buzima uzaba umeze neza, utazigera wongera guhinduka ngo ube umugizi wa nabi. Muri Ramayani, muri buri Ramayani, Ravan जरूर मरता है। Ravani aba agomba gupfa, byumve neza. Bajya mugabo ba nuko bamumenye, ibyo birangiriraho. Umusore akazi arasa n'ugasoje, bose abashyize hasi, yitegereje amaraso, ni benshi bishwe. Basi barakwereka sasa hashize iminsi mike biriya byose bibaye. Umusore ari hano ari kumwe n'umukobwa, ntikomana ko kitandeba kandi cya feyi feyi, iki cyakubwira. फतेह, मैं लंदन वापस जा रही हूँ। Fate, ngiye gusubira mu Bwongereza, London. Hopefully वहाँ सब ठीक। Ndizera yuko ibintu bizagenda neza kuri wowe, nanjye bikagenda neza. Nasi ko kitandeba kandi njyewe nsinzi. I'm gonna miss India. Nzakumbura Ubuhinde. India में भी Abantu bose bari mu Buhinde बहुत मिस करेंगे। Nawe bazagukumbura. Ehe, ariko mana nawe se araseka, none se nawe uzankumbura? Punjab में एक Urabona njye ngiye gutangira akazi kanjye muri Punjabi, nongere nikore mu ifamu, norore bya kijambere bimwe bigezweho, nibyo nteganya gukora. Ariko mana wa ni byiza gusa icyambwiye tukajana ni byiza. Umukobwa araseka. Umusore nawe yabuze disa we yahera avuga, ariko mana yambi kandi kiraryoshe, wagira ngo ni urusenda karyoshe. Amuha petit bisou. Un, deux. Keep in touch. Sawa, tuzakomeza tuvugane, keep in touch. Agakobwa gacaho basi. Umusore yaritegereje umukobwa agiye gusubira London mu Bwongereza. Umusore dore ngo nawe biramwanga mu nda, ariko siragira. Umusore nawe arahaguruka, agiye gutangira business yiwe. Umukobwa arahindukira, ariko mana, ubwo se kiragiye kitambamaganye? Ariko cyafe fe amavi. Uyu nawe ageze hano, ariko abona agakobwa karagiye. Uyagira uca ahindukiye, abona umusore yagiye. Ndakundi, reka ngenda, ariko ndakomeza ngihamagare. Umukobwa caho. This video is downloaded from HD Hub for you. खुशी। Umusore yahisemo kugaruka. चलते सोच Natekerezaga कि जिंदगी में ना सपने inzozi nari mfite rero और डाउनलोड करने में पूरी जिंदगी निकल जाती है और पंजाब में जो Urabona ahantu ngiye gutangira business ngeneye umwunganizi, wareka ukaza ukanyiyungaho tukabana. Dairy है उसके लिए Basi umukobwa yarabye.